Kwakanya kose batotsamo burushete sha, mpereza nisomereho kabisa. Twanyeye twasinze, gusa ibibazo ntibitureba. Niyo twasinda twasinda yacyusha kamwe kisha umugabo nibazane n'izindi kuko ntamyaka ijyana. Twanyeye twasinze, gusa ibibazo ntibitureba. Niyo twasinda twasinda yacyusha n'ubundi kamwe kisha umugabo nibazane n'izindi kuko ntamyaka ijyana. Kuko akanya kose batotsamo burushete sha, mpereza nisomereho kabisa. Iyi ndirimbo inyibutsa byinshi kabisa. Iyo nyibutse ndiheba cyane, uzi ukuntu ku buryo iyo ndinjye nyine mba mfite ubwoba bwinshi mwa. Mwa mwa mwa. Ku buryo iyo ndi gutaha mu rugo nitwaza amabuye mu mifuka y'imyenda nambaye. Abagabo bacu basigaye barabaye babuzizi, nibo bayoboye abandi gusinda. Ikigabo cyanjye gitaha kinkubitagura, ubu mbona naragowe kabisa. Ayayayaya, ihangane kabisa, niko zubakwa. Wowe niyongera kugukubita uzamuhe nyina. Wowe rero uwo mugabo wawe uzamuha inzaratsi za 500. Yego, byanze bikunze. Ko numva se utorohewesha kubanza umugore wawe asigaye agukubita? Oya sha, ibyo bintu byambayeho, nyamara yari igice cyanjye cya mbere. Nigeze gutaha nasinze, maze umugore wanjye arankubita nk'uri kwica inzokasha. Umva basha, mu marembo iyo nzoga dutahe, ndumva kangeze mosho. Sha nibyo. Hamba kazi. Unywa inzoga yawe ugatunga urugo, unywa inzoga yawe ukambika umugore, abana nabo bakarya neza, bakarya utwatsi dutoshewe, igikoma nacyo kikaboneka. We dance all day in the sunlit glade, the happiest friends that nature made. Our scarves are bright.